neza nshuti muvandimwe wowe mukunzi wanjye ukunda ibiganiro byanjye ndakomeza kubashimira kandi nkomeza kubabwira ngo mukomeze mukurikirane ishimwe ni iryanyu byose ndi gukora no kubera mwebwe no kubera courage muri kumpereza kandi no kubera ko muri kungaragariza ko munyitayeho iyo mumpamagaye rero mukambwira iyo mumpamagaye rero mukamenyesha mukambwira ko birimo biragenda neza mukambwira ko birimo birabafasha biranshimisha comment zavuye kuri amaji ni nziza cyane ndabashimiye cyane kandi nzakomeza kubakorera n'ibindi zagenda mbibazanira rero tugeze ku munsi wa gatanu umunsi wa gatanu ndabizi watangiye kubikora n'ingora bahizi biragoranye ndabizi ko byabanshije kuguca intege ndabizi ko byanakugoye ariko nzi ko uzabona resultat nzima nudacika intege kandi uzakomereza aho ngaho rero uyu munsi wa gatanu turakoresha betrave turakoresha bitter melon turaza gukoresha tangawizi cyangwa ginger turakoresha pomme turakoresha umutobe wa orange turakoresha n'umutobe w'indimu ibyo byose rero twarabikoresheje ubwashize nanabasobanuriye icyo bimara murakomeza kubikurikirana ndakomeza kukwibutsa yuko kandi nanakubwira yuko ugomba kumenya body mass index yawe body mass index yawe bishatse kuvuga bikumenyekanisha cyangwa bikakubwira umubyibuho wawe aho revigezeho byashoboka yuko umubyibuho wawe uri normal nta kibazo byashoboka ko umubyibuho wawe umaze gutandukira umaze kuba mwinshi none birashoboka yuko ugeze kuri level ya mbere ya obese cyangwa ya kabiri cyangwa ya gatatu bimenye utangire kubikurikirana hakiri hafi ndakwibutsa yuko kandi yuko umubyibuho bigiye bitewe na level ugezeho bigusaba gukoresha effort nyinshi kurusha wa muntu uri hasi yawe ntago uko azananuka ariko nawe uzanananuka niyo mpamvu rero tugomba kubitandukanya fata ibiro byawe wabimenye gabanya uburebure bw'ufite nurangiza ubishyire o kare cyangwa ukore squared yabyo nurangiza igipimo uraza kubona nikiramuka kigiye munsi ya 18 kugeza kuri 16 uze kumenya yuko ufite ikibazo cy'imirire ibipimo byawe niba bigeze guhera kuri 18 kugeza kuri 24 n'ibice 9 umenye ko umeze neza nta kibazo umubiri wawe nta kibazo ufite urye neza kandi ukomeze kwitaho ukorere entretien nk'uko ubona niba ufite machine ya cyangwa ufite igikoresho cyawe bigusaba kugikorera isuku bikagusaba kunakitaho kugira ngo kitaza kwangirika niko n'umubiri wawe ukwiriye kujya kwitaho niba utangiye kubona yuko wagize overweight ubwo nuguhera kuri 25 hejuru ya 25 kugeza kuri 30 uzatangire gufata izi ngamba unywe iziji ukore nkuko twabikubwiye nkuko ndimo ngenda mbigusobanura ubikore mu gihe cy'amezi 3 uzaba wagarutse kuri ta iri normal kandi uzamera neza niba wageze kuri obese urongera igihe wihaye ubikore kandi ubikore kenshi nibura bishaka kugufata nk'amezi 6 ukomeze bitewe n'umubyibuho ugeze bishaka no kugufata bikagufata hafi bigera no mu myaka 2 ariko iyo udacika intege birashoboka kandi nubireka uzaguma kwa kundi uzaguma nayo obesity rero urahitamo kwigumana ukamera gutyo cyangwa ugahitamo kwinaniza wowe ubwawe ukereza self discipline ukabasha kugera ku cyo wifuje kuza kugeraho ndacyakomeza rero kukubwira nanagusobanurira uko ubasha kumenya gupima ibiro byawe nukuri bufate ibiro byawe ukaza kugabanya uburebure bwawe ushyize o kare cyangwa ukakora squared uko dukunze kuza kubyita nanone ndaza kukwibutsa yuko uyu ni umunsi wa gatanu witonde cyane ntabwo ushatse kuvuga yuko niba tuvuga ushobora kuba wahisemo guhera kwa gatatu ariko ibyiza nuko wahera kuwa mbere nubwo wabasha kubihitamo neza uhera kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu ugeze muri weekend niba ugeze muri weekend nta kazi kenshi ufite rero ntabwo uri buze gukora iziji ntabwo uri bugusaba ikindi ahubwo biragusaba kora siporo neza kuko wazikoraga mu gitondo cyangwa ukazikora uvuye mu kazi unaniwe noneho siporo wakoraga zari nkeya cyane noneho muri weekend kora siporo zihagije unywe n'amazi ahagije nanone ukomeze kwita kuri rya funguro ryawe rya saa sita no kureka kuryagagura kandi unite kuri rya funguro ryawe rya nimugoroba wirinde kurarana ibiryo byinshi mu nda wirinde kurarana ibiryo mu nda wirinde kurya ibintu bifite amavuta menshi kandi wirinde n'iki no kurya quantité y'ibiryo byinshi nubwo nabibabwiye ndongera kubigusubiriramo ibiryo ugomba kurya bigomba kuba bifite quantité nkeya ntugomba kurya ibiryo byinshi rya ku buryo wumva uhaze ku buryo wumva nta nzara ufite kandi ku buryo wumva yuko nta kintu ukeneye kurya ni ukuvuga ngo urariye wumvishe urahaze urariye wumvishe nta kindi kintu ukeneye gushyiraho kindi
wituma uhaga cyane. Irya wumve uri hagati, si uhaze cyane, si urashonje. Niko rero ugomba gupima iyo quantité y'ibiryo ugiye kurya. Turakomeje rero, tugiye kujya kuri ji yacu y'umunsi wa gatanu. Nk'uko bisanzwe tugiye gukata, ubundi tuze kujya ku blending. Turakoresha hano kokombure igice, turakoresha ibibabi bya seleri, dukoresheje ibibabi bya seleri bine. Turakoresha utu dutwe twa mint tune. Hano turoroshye twose, ntabwo ari ngombwa ko tutuvunagura tugakuraho amababi, ariko hano ndi kubona hari igikomeye, turagira gutya dukureho amababi kuri mint. Mu mavideo yabanjije yo mu minsi ya mbere nasobanuye mint ahantu ikora, wasubirayo ukareba cyangwa ukiyibutsa, biroroshye cyane. Turakoresha bitter melon, ndakubwiye ngo irasharira, ariko nayo ifite umumaro mwinshi ku buryo nyine tugomba kuyikoresha. Tuza gukoresha tangawize, tunakoreshe na red radish. Tangawize rero turakoresha akantu gatoya gashoboka. Turakoresha aka gashobora gapima nk'amagarama 5, ariko ku muntu ufite ikibazo cy'igifu ntabwo ari byiza ko akoresha iyi tangawize. Turashyiramo pome yacu yose. Ibi byose narabisobanuye muri video zibanza, wanagaye akajisho ukareba niba yenda uguye kuri iyi video yo ku munsi wa gatanu utarabashije kubikurikirana. Sinabyiza yuko yari ku munsi wa gatanu, ahubwo banza rero ku yandi ma video ahereyeho ya mbere akwereka regime ugomba gukoresha, no gusobanurira ibiro byawe ukuntu ugomba kubipima n'uburebure. Shyiraho pome yawe, turashyiraho 1/4 cya beterave, turayihata. Turakamuriraho ji yacu y'indimu. Iyi ndimu yanjye irakomeye, ariko iyo ikomeye ubundi duhereza umutobe. Niba ikomeye ndasa nk'uhondaho hano kugira ngo ise nk'ibasha gukamuka, ariko niyegerezaho hano gatoya kugira ngo iyi ji yanjye itajya kuri chopping board, kugira ngo nimbasha, urabona ko nyikanze ikaza kumera neza. Tuzashaka squeezer. Ndaza gukamuriraho nanone ironji. Ndarikunda kurikoresha kubera ko ryica cyangwa rigakora ku ma infection, rikavura ikintu cy'ama infection, nicyo twita tangine. Hari igitabo ndi gusoma nawe wakigura wabibona n'ibi byose ndimo ndabikubwira, cyitwa health food. Ya rero health food ikubwiraho buri kiribwa cyose na parti kijya kubaka cyangwa gifasha gukura cyangwa gifasha gukora neza. Turabisuka muri blender.
ndakwibutsa ko twakoresheje ahangaha igice cya kokombure iringaniye, tugakoresha 1/4 cya beterave nayo iringaniye, tugakoresheje pome imwe, dukoresha amagarama 5 ya tangawizi cyangwa ginger, twakoresheje nanone radi cyangwa red radish ntoya, tunakoresha na celery amababi cyangwa ibiti byayo 4, nanone twakoresheje mint leaf, twakoresheje udutwe twayo 4. Tugiye ku blendinga, turakoresha amazi nkuko bisanzwe makeya kugira ngo blender itaza kwangirika, kandi noneho aya mazi agatuma tugabanya concentration yabyo. Turakoresha ikirahure cyuzuye, noneho tugiye ku blendinga kuri jus yacu y'umunsi wa 5. Jus yacu irabonetse, urabona yuko ka gace gato ka beterave kahise kiganza muri ibi bintu byose twashyizemo celery, tugashyiramo mint, bya bintu byose by'icyatsi bikahita bibura. Urabona yuko beterave ikungahaye ku ibara ry'umutuku, kandi ibara ry'umutuku ritanga ubuzima cyangwa rikongera amaraso mu mubiri. Turasuka mu kirahure cyacu, jus yacu rero irabonetse. Iyi ni ya beterave, ni ku munsi wacu wa 5. Iyi jus yacu irimo beterave, irimo bitter melon, irimo tangawize, na ndetse ikaza kubonekamo ironji, ikabonekamo indimu, na ndetse hiyongeraho na pome. Iyi rero jus yacu ni umunsi wa 5, nayo ntabwo ari bukorohere, irabishariye pe ku buryo bwumvikana. Ariko rero ntugomba gucika intege, ugomba kuyinywa kubera ko iyi jus iri buze kuza kugufasha. Nayo iraza gusa nk'iyungurura bya bintu bikiri mu nda yawe, irabasha gutuma digestion yawe ibasha kugenda neza. Ndakwibutsa yuko nuramuka umaze kuyinywa atari byiza yuko uri buze kuza kujya gufata za snacks zawe, mbigusubiriramo, utari buze gufata twa tuntu twawe tw'ama fromage, utari buze kongera kuza gufata amabiswi n'ibindi bintu cyangwa imigati cyangwa amakeke, ahubwo uri buze gufata umuneke niwe uri buze kuza kurya saa 4 mu gihe utegereje kujya kurya ifunguro ryawe rya saa 6. Nujya gufata ifunguro ryawe rya saa 6, ibande ku kurya imboga nyinshi kurusha ibindi byo kurya ufite. Noneho kandi wirinde nimugoroba utekurarana ibyo kurya mu nda, urye kare ku buryo ibyo wariye digestion yawe ikorwa hakiri kare, noneho ukajya kuryama nta biryo usigaranye mu nda, umeze neza. Iyi ni umunsi wawe wa 5. Ndashaka kukwibutsa ko niba ari umunsi wawe wa 5 waratangiye kwa mbere kugeza ku wa 5, uyu munsi ndashaka kugusaba yuko utaza gucika intege. Ni ukuvuga ngo ejo ku isabato ndetse no ku cyumweru ubonye umwanya noneho kubasha gukora kubasha gukora siporo zihagije. Urabasha gukora siporo zihagije, nunarangiza unywa n'amazi menshi, kandi nanone ukurikize rya funguro rya saa 6. Wongere ukurikize nanone kutarya nijoro ibiryo byinshi, nanone ntiwirengagize kurya quantité y'ibiryo bikeya, ku buryo wumva igifu cyawe gihaze kitagusaba ibintu byinshi kandi ukumva yuko utanashonje. Noneho rero ubikore nanone ku cyumweru, nanone uzatangire ku wa mbere ukomeze regime yawe nkuko wateganyije kuyikora. Nanone ndashaka kukwibutsa yuko ukeneye kujya self discipline. Inama zose umuntu yakugira mu kunanuka utagize self discipline yawe ntabwo byabasha gushoboka, ahubwo nuko ubasha kubikurikirana ukabikora buri munsi, ntuhindagurike ngo urabonye ngo uragiye kumbuye inkoko wese uvuga reka ndambike nkumbuye inkoko. Bireke nugaruka kuri ya tano normale yawe, utangire urya izo nkoko, uzirye nanone uzirye neza, unakore na siporo, bizabitegeye byakoroha. Ariko muri iyi minsi uri kubona ushaka gutakaza ibiro, ihangane ibyo byose byibagirwe kugira ngo ubashe kugera ku cyo wifuza kugeraho. Rero ndagukonsera yuko muri weekend ugomba gukora siporo zihagije zutaboneye umwanya mu gihe uri mu kazi, none ukanywa n'amazi ahagije mu gihe utabonye umwanya kuza kubikora. Urakoze cyane, nakagaruka kora subscribe kandi unakoreshe mu magurupe atandukanye, wohereze kuri status yawe, wohereze n'abantu kugira ngo ubashe kunshyigikira, kugira ngo abantu bankurikiye nanjye mbashe kubona uburyo nakugezaho ibintu byinshi bitandukanye namenye cyangwa nize. Ndahari ndahakubereye, turi kumwe nakagaruka. Ipanu ni ubuzima,
ibyo kurya ni ubuzima ndetse turi ibyo turya. Murakoze cyane. Iyo twise icyuzuzo ni kubera ko iruzuza izi zose twakoze, iyi niyo tuzanywa ku munsi wa nyuma kandi yujuje intungamubiri. Irashariye kandi niko ugomba kunyuza, ugomba kuba ushariye. Ntabwo umuti ugomba kuwukora ngo uteke kugushariye, rero ugomba kugusharira kandi wibuke ko nawe hari icyo ukeneye kugira ngo kibashe guhinduka kikanaza mu buzima bwawe. Rero iyi umaze kunywa urabizi ko yagiyemo bitamelon. Bitamelon irasharira cyane, yagiyemo tangawizi, yagiyemo pome, yagiyemo minti, ndetse twanongeyemo na seleri. Urumva ukuntu imeze nyine, ntabwo izaba yoroshye, irakarishye cyane, ariko ugomba kubyimenyereza. Murakoze cyane. Rero aya maji yacu ari mu buryo budasanzwe, ntabwo twayayunguruye, ntabwo ari bwo buryo umenyereye, ariko si ngombwa yuko ugomba kurwanya ikintu gishyashya wari umaze kumenya. N'igishyashya kirashoboka, ntabwo ari ngombwa yuko rero amaji yose agomba gukorwa tugomba kuyayungurura, kuko biriya bikatsi n'ibibita turaba turi guta intungamubiri zabyo zirimo. Rero ni ngombwa ko tubikoresha nabyo tukaza kubinywa muri aya maji y'umwihariko ashobora kubasha kuza kutuvura. Noneho rero ikindi kintu cyiyongeyeho nshaka ko ubasha kumenya ni uko ugomba kwibuka yuko aya maji ari konsanga. Urayanywa azaguca intege, urayanywa aya maji azaba akarishye cyane. Nuramuka ushonje ntuzihutire kujya kurya bya biryo bituma byongera ibinure. Ndakwinginze ibuka gukoresha umuneke. Hano ndashonje, nimara gusonza cyangwa maze kuyinywa irasiga ubusharire numve nshaka no kujya no kuba nabigarura, icyo gihe mpita mfata umuneke wanjye nkawurya. Nimara kurya umuneke wanjye, bwa buryoherere bw'umuneke burahita bwuzuye mu kanwa kanjye, ku buryo bya bintu maze gukora bitabasha kuza kuntera ikibazo cyangwa bubashe gutuma nyine numva mu kanwa hameze nabi. Murakoze cyane. Nakagaruka, kora subscribe cyangwa ohereza share, untera inkunga ku bantu bagiye batandukanye kugira ngo babashe kubona ibi bintu. Nubisangiza abandi uzaburi kuntera inkunga izatuma nkora n'ibindi birushijeho. Nakagaruka rero, ntucikwe kandi uhore ukurikirana ibi biganiro ducisha kuri Teka Part du Jour. Uzigiramo ibintu byinshi. Ndabakunda cyane. Guteka, kurya ndetse n'ipanu mu buzima. Wakoze guhitamo gukurikirana YouTube channel yacu. Ushobora kujya kudukurikirana ukanda subscribe, ugakomeza gukurikirana ibiganiro bizajya bikwigisha guteka, ugasiga igitekerezo cyangwa comment ku byo wabashije kubona. Niba wabikunze, kora like. YouTube channel yacu ndakubwiye ko yitwa Teka Part du Jour. Urakoze cyane. Guteka ni ubuzima, ipanu ni ubuzima, ndetse kurya neza ni ubuzima. Turi ibyo turya. Kaniyongeze nombe.